Tine ngasanga agomba kwiyomekaho Belarusi nk'uburyo bwa nyuma bwo gufunga Ukraine. Kandi ibyo bintu yifuza kubikora mu mugambi Lukashenko azabazi n'ibikorwa Lukashenko akiri ku butegetsi, ariko akagira impungenge z'ubuzima bwa Lukashenko butameze neza. Amerika kuganira n'ubundi byaba ari inyungu za Putin. Sibyo? Icyo Putin yarwaniraga baganiriye n'ubundi yabakigezeho. Byonyine kuba ari igitekerezo cyonyine, ni igitekerezo kibi, ni inzozi mbi cyane kuba mu burengerazuba bw'isi. Uzi isoko rishobora kwangroba abasaga kimwe cya kabiri cy'isi yose. BRICS buriya ifite ubushobozi bwo kuba kugeza mu kwezi kwa mbere umwaka utaha. Izabiri irimo abaturage hafi kimwe cya kabiri cy'isi yose kandi gifite ubushobozi bwo kwaguka. Ngo amagara reseske nayorwa kandi burya ngo amahirwe zimwe mu buzima, habonetse umuvuzi gakondo ufite ubushobozi bwo kuvura amarozi y'ubwoko bwose, abagore cyangwa se abakobwa bagira imihango ihindagurika cyangwa siva ntikame, abagabo cyangwa abasore bafite ingano y'igitsina batishimiye naka na gato, ku buryo gushimisha abo bashakanye n'abo bakundana ngo ibi byabaye umugani, uyu muganga gakondo iba bikoroho rikaka, kubabara mu kiziba cy'inda, kwishima ku mugabo ubwo ni ku bagabo byahato nato, uyu mugabo byose ngo bikoroho rikaka, imyijima y'ubwoko bwose, igifu ndetse n'izindi ndwara zigoranye cyane. Uyu muganga gakondo abifitemo murage yewe yaranabihuguriwe. Akarusha ukuntu muganga nuko waba uri hose hirya no hino ku isi agufasha bitabaye ngombwa yuko wagira, wowe ubikore nk'uwikinira gusa wifashishe ino nimero ya telefone kuri 0786 56 34. Ushobora no kumwandikira kuri WhatsApp aragusuzuma aho uri hose ubundi akagukoraho bikaka, witerera amagara hejuru. Nanone tubahaye ikaze mwebwe mudukurikira kuri Nkuye mu Ruge Ivyo Official, tubahaye ikaze rero kandi tunishimiye ko mufasha umwanya nk'uyu kugira ngo mudukurikira makuru n'ibiganiro tubagezaho. Ive waramutse neza? Ntabwo ari neza, gusa ni neza cyane. Se ninkubwira ko wambaye ishati nziza ndaba nkari igicumurora nongereho kariye. Komerisa ariko bro. Hanyuma rero kuri mwebwe mudukurikiye dufite amakuru tuje kubaganirira, noneho turajya arya buriya Uburusiya na Ukraine ngo ni uburengerazuba bushyira, sinzi ukuntu njya numva mubivuga. Bushyira uburasirazuba. Yee, niho tugiye rero, tugiye kuganira ku Burusiya na Ukraine. Ku munsi w'ejo amakuru ari mu binyamakuru baravuga ko ku munsi w'ejo habaye ibitero bigera kuri 30 byari bizengurutse ka gace yiva kunze kutubwira bya Adividika, niba ariko babivuga. Kariya gake nimba ari Avidivika, Adividika. Adividika. Yego, ngo habaye ibitero bigera kuri 30. Icyakora kandi bakavuga ko perezida w'u Burusiya noneho yemera ko noneho bigereye ashobora kujya mu biganiro na Ukraine kugira ngo barebe uko hagaruka ituze. Ibi turabiganira hamwe tutirengagije n'uruzinduko rwa perezida Vladimir Putin muri Belarus, aho mu nama yahagiriye mu biganiro n'akanama k'umutekano, izina turaza kuba turireba neza. Ariko mu biganirwaho cyane nabonye harimo umugambi utumuntu atamenye uko umeze, kubera ko perezida Vladimir Putin yateranye n'ibihugu bitandatu bahoranye muri Union Sovietique. Hari ibihugu bitandatu bahoranye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete by'ubona bigifitanye umubano mwiza n'u Burusiya, birimo za Kuruzistani, Belarusi n'ibindi. Rero bafitanye akaryango k'ubufatanye mu bya gisirikare, nako ni ka dutabarane cyangwa se twirwaneho ka twirwaneho otani. Reka tubigarukeho rero, ariko wanje kutubwira uko tubona computer ndetse na computer nziza ziboneka muri SPTech, ni iguriro riri mu mujyi rwagati en face na parking ya BK. Bagira computer nshya, bakagira na computer za occasion, batunga n'amaccessoire y'izo computer. Ubwo rero mwabaganamo bahamagaye kuri 0788 86 2548, aho ni muri SPTech. Ubwo ahandi hantu nakurangira ni ahantu bagutegurira ibirori byawe byose uko ushaka. Iyo mvuze ibirori mpera ku bukwe, ubukwe babutegura neza cyane, byose ibyo ukeneye Jonathan. Aho hantu ndi kukubwira hitwa ni mu ijuru rya Kayonza cyangwa se Kayonza Heaven Hill Motel. Ni ukuvuga ngo kugutegurira ubukwe bashobora guhera ku bazagusabira, bakakuyoborera imisango, bakakuvugira amazina y'inka, mukarya, akaba muri reception, akaba gutwikurura ndetse na maison de passage, ibintu byose nyine ushatse barabiguha, kugeza no ku muntu uzagufotora bakanagukamera.
nukuvuga ngo ushatse wahita baruti njyewe ko mfite amafaranga make aho kuyajarajaza mu bantu igihumbi reka nkorane nabo ubukwe bwanjye mbugashyize mu biganza ibyo bintu bakabigukorera byose aho hantu rero nta handi ni Kayonza munsi ya paruwasi ya Mukarange ndetse ni ruguru gato y'ishuri rya New Life icyo ukora ubahamagara kuri 0788 77 77 73 cyangwa se 0788 75 53. Urakoze cyane. Nkuko twari tubibagarukiyeho rero perezida w'u Burusiya Vladimir Putin yavuze ko intambara yo muri Ukraine ari akaga gakomeye bityo ko hakwiriye gutekerezwa uburyo iyo ntambara yashyirwaho akadomo. Aya magambo akaba yavuze yifashishije ikoranabuhanga ubwo yaganiraga n'abayobozi b'ibihugu bikomeye ku isi byibumbiye mu itsinda rya G20 kuri uyu wa gatatu. Bwari nabwo bwa mbere kandi perezida Putin akoresheje ijambo intambara kuko ubusanzwe ubutegetsi bwa Moscow ubwo bwivugira kuri aya makimbirane bamaranye igihe na Ukraine bo bavuga ko ari igikorwa ari ibikorwa bidasanzwe bya gisirikare bwatangije muri Ukraine uhereye muri Gashyantare ya 2022. Mu magambo ye rero nyasubiyemo yavuze ngo tugomba gutekereza uko twahagarika kaga k'intambara muri Ukraine. Amagambo ya Putin tuyizere. Ntabwo ari ubwa mbere avuze amagambo asa gutyo nimba ari ibikurikira Urusiya nta nubwo bwigeze buvuga ko butiteguye ibiganiro na Ukraine. Nta na rimwe. Ahubwo icyabaye umuntu witwa Zelensky yiteze imitego. Zelensky amambere yavuze ko atazemera ibiganiro n'Uburusiya igihe cyose batarisubiza Crimea cyangwa se uriya mwigimbakirwa wa Crimea y'Uburusiya bwiyometseho 2014 ndetse bataranisubiza utundi duce tugera kuri tune Uburusiya bwaje kwiyomeka muri ino ntambara yatangiye tariki 24 z'ukwezi kwa kabiri 2022. Nyuma Zelensky yasubiyemo ibisa nk'ibyo abasomye ikitwa Zelensky 10 peace plan nimba 10 points peace plan ni inyandiko yasohowe n'ubutegetsi bwa Kiev yerekana ingingo 10 zaganisha ku mahoro nyine zatuma iriya ntambara irangira n'ibintu byakurikira. Yego. Aho naho yashyiragamo ibintu bisa nk'ibigoye kubikorera. Nyuma bwa gatatu Zelensky avuga ko bidashoboka ko bazaganira na n'Uburusiya Vladimir Putin akiri perezida. Bimwe muri ibyo bintu Zelensky yifuzaga kugira ngo ibiganiro n'Uburusiya bishoboke ubugabyo ntabwo biri mu bushobozi bwa Zelensky. Nta nubwo biri mu bushobozi bw'igihugu cye. Ibi rero Putin ari kuvuga ni nk'igitutu kinyongera kuri Zelensky watangiye gusabwa n'abo mu burengerazuba bw'isi kuba yakemera kuganira na Putin. Kandi nibo baterankunga bakuru ba Zelensky. Ahubwo umuntu yakibaza kuki basaba Zelensky ngo ganira na Putin. Kandi aribo bamuhaga aribo bamuhereza ubufasha. Putin bavuga ni nko kubwira Zelensky ngo my friend you are losing noneho ngenda komeza ngo sekure Zelensky niho kuvuga uti uri gutakaza ariko ndakomeza ngo sekure noneho ngenda navuze induru nti muntabare ntabwo urabona nk'igisambo kikakumuna isakoshi kikiruka wa muntu yavuze induru nacyo kikavuze induru aranyibye nacyo mumufate aranyibye kikiruka kitwaye ibyo nibyo Putin arimo nuko iyo by'uburari nawe bari kurebaho intambara igeze ni nko kubwira Zelensky ngo ariko bashobuje bari kukubwira ngo twaganire kandi nge nditeguye kuganira urava kwizima se zangingo zireke tuganire biragoye ahubwo igishoboka kugira ngo ibiganiro bishoboke bizashoboka Zelensky atakiri perezida wa Ukraine nicyo ngicyo mbona nkaho Zelensky ibiganiro kugira bishoboke bizaca muzihenzira kugira ngo Vladimir Putin ave ku butegetsi. Oya kiritse Zelensky atari yarateganijwe yavuze ko ashobora kutaba. Uri kuvuga perezida wa Ukraine kugira ngo ave ku butegetsi. Niwe waruvuze? Eh niwe nari mvuze. Yego. Yavuze yuko nta matora hari kubera igihugu kiri mu ntambara ariko kuva ku butegetsi harashoboka uburyo bwinshi. Hari kuva hapfuye hari no kuvaho ahiritswe ku butegetsi ari muzima cyangwa apfuye mbere y'ayo matora.
witegereza ijambo Zelensky yatangaje ku wa kabiri. Ku wa kabiri yongeye kwibutsa umugaba w'ingabo ze ko atari byiza ko abasirikare bongera gukora amakosa nk'ayo bakoze muri 2014 bivanga muri politiki ngo bikaganisha igihugu cye habi. Yabwiraga umugaba w'ingabo ze ayo magambo nyuma y'uko umugaba w'ingabo ze yongeye kwerekana ko Zelensky yivanga cyane mu byemezo bya gisirikare n'amayeri ya gisirikare rimwe na rimwe adafiteho amakuru. Hari nyuma gato y'uko Zelensky wubwe ari kuvuga ko hari asuye cyo nakita eta majoro yabo arangije ababwira yuko ngo hari imigambi bumvikanye ya gisirikare idakorwa. Ndetse wabireba mu kimeze nko guhangana n'umugaba w'ingabo za Ukraine, Zelensky yamaze guhindura abungiriza hafi ya bose y'umugaba w'ingabo za Ukraine. Bigaragara ko aho hantu harimo urucumbeka. Waba ari umubare w'abantu bamaze iminsi bafungwa barimo abasirikare, abadepite n'abanyamakuru bashinjwa gukorera Uburusiya, ukaba tubona ko yahise anavapa. Ubundi mu bihe nk'ibi nuko nguko kudeta ziba aho byahaca. Ntabwo mvuze ngo bigiye kuhaca. Ariko ibishashi by'umuriro bihaka birerekana ko ibyo byashoboka. Sibyo? Yego. Aho ni hamwe. Zelensky we ejo bundi musibejo yitangarije ko amaze kurokoka assassination attempts eshanu zivuye kwa Vladimir Putin. Ngira ngo ushize wabonye amakuru avuga yuko atakirinzwe n'ingabo za Ukraine ko afite abarinzi bo mu burengerazuba bwisa aribo bamurinzi. Byashoboka ko bazi ibyo bintu rero, sibyo? Ni ukuvuga ngo byashoboka rero ko igihe icyo ari cyo cyose uri iyo umuntu akugeza amajanja rimwe kabiri gatatu kane gatanu hari igihe ubwa gatandatu utarusimbuka kandi rwakubonye. Aho byashoboka hari kuba yakubitwa kudeta ivuye mu gisirikare, hari kudeta yategurwa nabo mu burengerazuba bw'isi igihe atakomeza kumva amabwiriza yabo, hari kudeta yaturuka kwa Putin cyangwa se urupfu rwaturuka aho hose. Aho hantu igituma mvuga ngo ibiganiro bizashoboka Zelensky atakiri perezida wa Ukraine, Zelensky nawe arabibona ko ino ntambara itazashoboka, itazajya mu nyungu ze. Ndetse n'abamutera inkunga barabimubwiye bati wageragezwa aganira na Putin uzi impamvu intambara iri kurushaho kuramba. Ndetse Uburusiya ntiburi kwerekana ibimenyetso byo kuzibukira no gutsindwa, kandi bo bamaze gutanga billions and billions z'amafaranga muri iyi ntambara kugeza aho Zelensky yabasezeranyije ibyitwaga counter offensive nk'ibitero byo gusubirana inyuma Putin birangira style atabashije gutsinsura ingabo z'Uburusiya. None bakibaza nimba ari byo bitero byari bifite efficacité ya nyuma ishoboka ntibibashe gutsinsura ingabo za Putin. None se mwokagira imana mwe noneho harakorwa iki? Bahita basanga rero igishoboka cyonyine ni ukuba bo bakinjira mu ntambara kandi ntibafite uburyo buyibinjizamo mu buryo buri direct ngo barwane n'Uburusiya. Aho rero bashobora nabo kubyikorera Zelensky igihe cyose yakomeza kubabera ikibazo. Ive Zelensky utarapfuye mu minsi yashize mu gihe wakita ngo urugamba rwari rushyushye yajya yapfa ubu ngubu. None se uzi wapfu wishwe n'umutego wa mbere yari atezwe ku buzima bwe n'indi? Erega cyagiye tuba twishimye rwose tuzi ko ibintu byose byakemutse n'ibyubundi byago bidusura mu buryo bworoshye. Icyo nicyo gihe ahubwo cyo gutakaza no guhura n'ibibazo. Icyo gihe urugamba rukomeye abo mu burengerazuba bw'isi bose bari bamuryamyeho. None uyu munsi bageze igihe n'abatari kumvikana nabo bakamusura bakamubwira bati waganiriye ntabumve, bati ntacyo turatuguha izindi miliyoni ijana. Uri kumva? Abo rero bashobora no kuzabikora kugira ngo basohoke mu ntambara neza. Ubona ko bo bamaze kwemera yuko Uburusiya bwagumana ahantu bwafashe ariko ntibwongere gufata ahandi. Ndetse na Ukraine ntiyinjire muri OTAN, ibyo byurabibona ko rwose bamaze kubyakira no kubigena ko ari uko bizaba. Yego. Mu gihe Putin ari kuvuga amagambo yatuganire twiyunge polisa. Ni muri natire twikomereze. Nibwo yagaba intambara cyangwa igitero cyo kujya kwikiza mugenzi we. Hari ibintu nakubwiye ngo aya magambo ya Putin ni ukuyobya uburari ndetse harimo no gushinyagura cyangwa se kwirya kuri Zelensky.
ntabwo ari amagambo bavuga ngo rwose navuye ku mutima erega kuganira n'ubundi byaba ari inyungu za Putin sibyo icyo Putin yarwaniraga baganiriye n'ubundi yaba kigezeho yego kuganira byaba ari inyungu ze biriya kubivuga rayo by'uburari arabizi ko Zelensky atazabyemera yego ibyo byo rwose arabizi neza kuko Zelensky ejo undi yanabisubiyemo ko nta biganiro bizabaho ibi byo birasana byenda gusetsa yaho umukinnyi w'amakinamico w'umurusiya akazi yiciwe mu gitero cya Ukraine ubwo yari ari gutaramira abasirikare nk'uko bitangazwa n'inza barizwamo inzu mberabyombi iri mu gace ko muri Ukraine yigaruriwe n'umugabo n'ingabo z'uburusiya aho uwitwa Polina Menshiki yari arimo gutaramira yibasiwe n'ibisaso bya Ukraine ku itariki ya 19 Ugushyingo bikavuga ko uyu mukinnyi w'amakinamico yari arimo gukina mu gitaramo cyo kwizihiza umunsi mukuru w'igisirikare cy'uburusiya aho rero ashobora kuba ariho Ukraine yavuze ko abasirikare b'abarusiya bagera kuri 20 baguye muri icyo gitero ariko abategetsi b'abarusiya ntacyo babivuzeho aho ntate nibirimo kuva ino ntambara yatangira Ukraine imaze kwivugana abantu benshi b'ibyamamare b'uburusiya cyane cyane abashyigikiye ubutegetsi bwa Putin cyane cyane uriko na nk'ibi bintu tujya twiha byo kuza ku mbuga nkoranyambaga ukaba umubloga noneho ukabushyigikiye nk'ubutegetsi bwa Putin cyane ukabumena sa Ukraine Ukraine imaze kwica abagera kuri 4 nimba ntibeshye umubare yishe n'umunyamakuru wari inshuti cyane na Putin uwo rero ashobora kuba abaye umuhanzi wa kabiri upfuye Ukraine imwishe yego bamwe byagiye bikorwa n'inzego zabo za penetraga z'ubutasi abandi bikaba ibitero bimeze gutyo ndetse nubwo Zelensky atakamba avuga ati ngiye cya Putin kirashaka kunyica nawe jo bundi yongeye uko abona uburyo bwiza bwo gutsinda ino ntambara ari kwica Putin avuga ati rwose uburyo bwiza kandi bushoboka ni ukwikiza Putin kandi tukamwikiza tumwishe afite ubwo bushobozi navuga ngo buriya ntiwavuga ngo ntabwo niba Zelensky indege zishobora kuva muri Ukraine za drone zitagira abapilote zikarasa rooftop ya Kremlin kuba umuntu yabasha kwinjira akagera ahantu hari office ya perezida ufatwa nk'uwa mbere urinzwe mu isi bakayirasa ikangirika ho bito ni ikimenyetso cy'uko n'indi byashoboka Putin abamuzi ntabwo akunze ngo kuba hejuru cyane akunze kuba yibereye hasi mu buvumo buriya se ntabwo aba ku butaka inyubako ibiraho hejuru ariko ngo akunze kwibera mu buvumo habamo n'imihanda abwo ishobora kumuvana mu rugo rumwe mujyana mu rundi wenda abantu bankurikira nzabe bakoreraho icyegeranyo cy'uburyo Putin acungirwa umutekano ndetse n'ubwihisho bwe mu bihe bikomeye ariko kuba warasa ku nyubako ya perezida ni ikimenyetso cy'uko no munsi yayo wahagera yego kuvuga ngo Zelensky rero afite ubushobozi bwo kwica Putin no kwibaza ngo who is behind Zelensky ntabwo ari Zelensky comedian wo muri za 2017 tubona ni Zelensky ufite inyuma ye CIA ni Zelensky ufite inyuma ye MI5 na MI6 ni Zelensky ufite inzego z'ubutasi nyinshi zikomeye kandi zizwi cyane mu gukora ibikorwa nk'ibyo kuvuga ngo byashoboka cyangwa ntibishoboka ugasimbarara ku ruhande rw'uko bidashoboka cyane byaba birimo kwibeshya kwinshi ariko no kuvuga ngo birashoboka ukabivuga mu buryo bworoheje byaba ari ibindi Putin ararinzwe cyane kandi bafite inzego z'ubutasi zikomeye cyane ikindi barabizi ko ubuzima bwe buhigwa cyane kuko Putin nawe amaze kurokoka assassination attempts zigera ngira ngo kuri 11 yego inyinshi ziyongereye muri ibi bihe by'ino ntambara ya Ukraine kuko byatangiye intambara yatangiye ngira ngo amaze kurokoka urupfu inshuro esheshatu urumva rero iyo umuntu bamugera amajanja no kumwica biba byashoboka nta muntu n'umwe burya ku isi batakica ivereka tujye kuri aya makuru yandi yego Ukraine iravuga ko ibitero bigera kuri 30 byagabwe n'uburusiya biri kuzenguruka ka kagi ka Avdiivka wa mugi wa Avdiivka uyu mugi ubundi uburusiya bushaka hiye narabivuze ni umugi uri strategique cyane ni umugi mwiza cyane mu by'inganda urumva yego ndetse ukaba umugi uherereye ahantu heza cyane
mu marembo ya Donbas navuga ko ni bridge ni nk'ikiraro gihuza Donbas n'ibindi bice ariko ukaba umujyi ufite ibyo wagaburira Donbas byinshi kandi Donbas yamaze kuba y'Uburusiya bakoze referendum biyomeka ku Burusiya rero iyo urebye uriya mujyi Putin arawushaka bubinda bwiza nawe ashaka ko uhinduka uwo Burusiya rero ntabwo biri kumworohera hari ya Ukraine yahagize resistance ikomeye cyane ariko ntabwo haba ari ahambere Ukraine igize resistance n'ubundi abarusiya bakahafata ntabwo ahandi ni hehe hagiye habaho resistance zikomeye muri Mariupol habayeho resistance zikomeye Donetsk habayeho resistance ikomeye Kharkiv habayeho resistance ikomeye ku cyambu cya Odessa na n'uyu munsi ho biracyakomeye Ukraine ntirashaka kuhatakaza n'Uburusiya ntirashaka kuhatakaza n'ahantu hatandukanye Uburusiya bumaze kwigarurira hafi 28% reka twarondise tubyite 30% by'ubuso bwa Ukraine yego hanyuma rero ku munsi wejo nkuko twari twabigarutseho bakavuga ko nubundi ariko aho dutaye mu kibazo cy'amatsiko ntabwo Putin aramutse afashe uwo mujyi ari gushaka ntibishobora gutuma ibihugu by'amahanga bindi bya bindi biri inyuma ya Zelensky bibona ko koko afite umugambi wo gukomeza kwiyogera intara ntabwo ari intara gusa n'ibihugu birimo turabigeraho tugeze muri Belarus ni Putin abo mu burengerazuba bashinja ko ashaka kuzura leta zunze ubumwe z'abasoviyeti kandi akoresheje ingufu ubundi se kumubona urabona akihishira none aho bigereye ntabwo kuzizura mu buryo bwuzuye bizashoboka ubona ko ari ukubanza kwikiza menace yava muri Ukraine kuko mu bihugu 15 byiyomoye ku cyari leta zunze ubumwe z'abasoviyeti ubona ko menace ikomeye ni Ukraine ni nini mu buryo bw'ubuso ni igihugu gihinga cyane kandi kikeza n'uyu munsi noze mbona amakuru avuga yuko rwose ngo aha bashije gukomeza ibikorwa by'ubuhinzi biri bimeze neza umusaruro uzaba mwinshi agasigara hibazwa ngo uzasarurwa kikaba kimwe mu bihugu bya mbere bifite igisirikare gikomeye i Burayi sinzi mba abantu babizi ko Ukraine iri mu bihugu bya mbere bifite igisirikare gikomeye i Burayi ibyo noneho Uburusiya bwa bireba buketa bubona ni ikintu cyo kwitabwaho sibyo yego niyo mpamvu bwarwaniye ko Ukraine itinjira muri OTAN hari ibihugu byakinjiramo bukabona nta menace irimo rero Ukraine yo ubona ko nyine no kwita bisubiza ubwo butaka bunyuze muri referendum z'abaringa ubibona ko nyine Uburusiya rwose cyangwa se Putin afite gahunda yo kongera kubusubiza ikuzo nk'iryari rifitwe na leta zunze ubumwe z'abasoviyeti nureba uyu munsi hari amakuru avuga yuko Putin ari kurwana n'uburyo yakiyomekaho Belarus ubwo kuvuga ibyo abantu bazi ubushuti bwa perezida Putin na Alexander Lukashenko yoweye Belarus bamwe bahita bavuga baturi umusazi bati wowe ubwo wibagiwe kejo bubundi Alexander Lukashenko yafashije Putin kubona n'inzira zo gucishamo ingabo zigana mu majyaruguru n'uburasirazuba bwa Ukraine ese wibuka yuko Putin yabwiye isi yose ko ntiyagira ukora kuri Belarus kubera umusada yahaye Uburusiya muri no ntambara ya Ukraine azaba arasa ndetse hakanavugwa n'amakuru yo kubahereza intwaro z'ubumara umubano wa Putin na Alexander Lukashenko ni mwiza kandi urakomeye ariko abantu babashije kubona leaks cyangwa se amakuru yasohotse ngo kwa Putin yerekana imigambi ye yo kongera kugira Uburusiya igihugu cy'igihangange kurenza Putin ngasanga agomba kwiyomekaho Belarus nk'uburyo bwa nyuma bwo gufunga Ukraine kandi ibyo bintu yifuza kubikora mu mugambi Lukashenko azabazi n'ibikorwa Lukashenko akiri ku butegetsi ariko akagira impungenge z'ubuzima bwa Lukashenko butameze neza Lukashenko amaze iminsi agira uburwayi bwinshi nejo bundi mu kwezi kwa gatandatu nimba turi kwa karindwi yagiye mu Burusiya agaragarayo ameze nk'uri gusinzira niyo mpamvu atakinagaragara mu ruhame kenshi impungenge za Putin zikaba ko Lukashenko ashobora gupfa kubera uburwayi kuko ibyo kuva ku butegetsi mu buryo bworoshye byo ntibihari no mu myaka burya ntashashe cyane ariko wageze muri za 70 nawe uba wagiye yapfa mu butegetsi bwa Belarus hakaza abantu bopoza ibya Lukashenko
kandi Lukashenko numu ndatunga opposition iremereye none bakazafata Belarus bakagira igihugu gihanganye no Burusiya. Ibyo Putin abamukurikiranira hafi bemeza ko ari gucura uburyo bwose bwo kwiyomekaho Belarus. Wareba Belarus iherereye mu majyaruguru ya Ukraine ukabona uburasirazuba bwa Ukraine n'amajyepfo Putin agenda byiyomekaho hazaba sigiye no kwavansa afata n'ibice byo hagati agana mu burengerazuba bwa Ukraine nayo akabara yitwaye yose. Ukraine ni nini. Aramutse afashe Ukraine na Belarus yabagaruye ibintu bikomeye cyane mu byahoze muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti. Kongeraho tuno dugutunda ubona turiya bari kumwe muri iriya nama turiya ntabwo kutwisubiza ntabwo ari ibintu byatwara umwanya akoresheje ingufu za gisirikare. Ariko urabona ko iturufu y'igisirikare barabizi neza kitazakunda ni ugukoresha iturufu y'ineza no kwerekana ko abo mu burengerazuba bw'isatira bo kwiringira kandi ko bazahinduka sefa kurushaho nibaramuka babaye abantu b'u Burusiya. Ni ibintu bigifite umwanya umuntu atahita yemeza ngo n'ejo ariko bishoboka cyane. Yego. Hamwe n'ibyo bico rero nubwo ndi bugusubizunywa kuri cya kibazo narimbaje ngo urabona yihishira itangazamakuru ry'Abarusiya TASS. Yego. Baravuga ko ku munsi w'ejo muri iyi nama yakoreye muri Belarus yari ari mu kitwa Collective Security Treaty Organization CSTO. Yego. Bakavuga ko iyi ngiyi ni Intergovernmental Military Alliance between six post Soviet states. Yego. Ni umuryango uhuriweho ni twirwaneho ihuriweho n'ibihugu bitandatu byahoze muri ya niyo y'Abasoviet twavugaga. Harimo iyi Belarus nyine. Yego. Armenia, Kazakistani, ikitwa nibari harimo Belarus. Yeah. Harimo Armenia. Yeah. Harimo Kazakhstan. Yeah. Harimo Kyrgyzstan. Yeah. Harimo Burusiya sinibuka n'ikindi gihugu na Tajikistan. Na Tajikistan. Ibyo bihugu rero ushatse wagireka no kubibaruka ibarira u Burusiya. Ibyo byose ni u Burusiya. Ushatse bavuga ngo u Burusiya bufite nibi. Kubera cyari u Burusiya. Ni bihugu byavuye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Ariko ntibyatinda cyane mu nzangano n'u Burusiya byisanga byo bagomba kongera kubana. Barabana barakorana. Barabana barakorana barabwumva bo nta kibazo. Rero ntaho bigeze batandukanira nabo. No nibyo byo kuvuga ngo barigenze muri za mpugu 15 ubona ko harimo ibihugu nka 7 cyangwa 6 u Burusiya butaratakaza burundu. Ese ubundi ive? Niba nta gukiye mu ijambo ariko. Oya nta kibazo mbaza. Ibi ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika United Kingdom nabyo ni ibihugu bigizwe n'utundi duhugu duto duto bipfiki no kuba iyi Union Sovietique ya Putin abashaka yakongera kubaho yakongera kwiyubaka. Biriya bihugu nureba uburyo byagiye bitunga utundi duhugu n'uduhugu byanyuze mu gukoloniza kuvuga ngo umwami w'Ubwongereza afite Scotland ngafite Ireland y'Amajyaruguru ndetse ngo Australia ngo na hehe hose ukabona na ahantu nyine bigahinduka ubwami bwabo. N'uburyo bwo kwagura influence nibyo ariko si kimwe nuko ibyo bihugu byose buriya wabifata ubwongereza bukabihaka noneho binafashe ku bwongereza uburyo bwo kwegerana. Ibyo bihugu byinshi ntibinahana nabwo imipaka bimwe muri byo ntibinahana nabwo imipaka. Noneho u Burusiya ibyo bihugu byose uvuga byari bifashe ku Burusiya. Reba u Burusiya bwarabyambuwe ariko se ni ikihe gihugu kinini ku isi uyu munsi? Si u Burusiya bwarambuwe biriya bihugu byose. Noneho ibaze iyo buba bugifite biriya bihugu byose wibaze population buba bufite. Buriya abazungu bakunda gushuka ibihugu ngo population ngo abantu bari kwiyongera biyongereye he? Dukodesha nabi resources z'isi kubera ubusumbane buri hagati y'abakire n'abakennye abakire bakiharira ubutunzi bw'isi bwose. Ntabwo ku isi turi benshi, turi bake. Kugira abaturage benshi ni umugisha. Ibyo rero kwari uguca intege u Burusiya. Igihugu gisanzwe ari kinini kuriya noneho ukemereye kikaba kinini kurushaho kikanatunga abaturage benshi. Biriya ni nko kucyaka ubuso no kucyaka abaturage. Biriya ni umugambi mubisha navuga ngo guca u Burusiya intege. Ibyo rero kuvuga ngo kuki bo bafite leta nyinshi bafite ibihugu byinshi babanye barangiza bakumva u Burusiya babuca intege none se bigenda gutuma muhanganye umuca intege nyine. Iyo wabishoboye. Yego. Reka tugaruke tunagana ku musozo ku bufatanye bwa Iran n'u Burusiya. Buragenda bugaragara burakura buriyongera birafasha iki buri igihugu kimwe cyangwa ikindi?
Igikomeye ubu ngubu abo mu burengerazuba bw'isi n'ubireba mu bitangazamakuru byabo bahangayikishijwe nuko hari amakuru yuko Irani noneho nyuma yo gutanga drone z'amakamikazi ku Burusiya ubu ngubu igiye guhereza Burusiya misile balistique ntabwo ari ICBM intercontinental ballistic missiles ni misile balistique misile balistique zo burya wanazirasa hafi ariko nazo ni misile ziteye ubwoba kandi bakavuga yuko ari zo gukoresha muri Ukraine babibashijeho umuvugizi wa Putin Dmitry Peskov araseka cyane arangije ahubwo ati ayo makuru ntacyo nayavugaho ariko ikisi kwiriye kumenya twebwe na Irani turi kubaka ubufatanye bukomeye cyane kandi ubwo bufatanye ntabwo buzaba mu nzego zitarimo igisirikare ni naho tuzashyira ingufu nyinshi cyane ni message ikomeye ni message yo kuvuga ngo Irani iri kuturwanaho mu ntambara yo muri Ukraine nibyo nkuko mubivuga ariko natwe Irani you will never walk alone natwe tukuri inyuma yego you will never and never walk alone turi kumwe nawe muri Middle East niyo message icya kabiri ukabona ko Burusiya bwiteguye kuba ku mubano n'ubufatanye mu bya gisirikare n'igihugu icyo ari cyo cyose gisanzwe cyanga kandi kigahangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubu tuvugana ejo nibwo muri Korea ya ruguru kwa Kim Jong-un bishimagiza mu isanzure icyogajuru cy'ubutasi ni igihugu abo mu burengerazuba bw'isi baza kubwira ko cyarangiye nta kagufu gifite nta nicyo kimaze ariko bo ejo bishimiraga ko babashije kohereza mu isanzure icyogajuru cy'ubutasi icyo cyogajuru bohereje bacyohereje kuri support y'Uburusiya Korea ya ruguru yatunze intwaro z'ubumara kuri support y'Uburusiya niba ubyibuka ejo bundi ubwo Kim Jong-un yemeraga kumara ibyumweru mu nzira nagenda na gari ya moshi ajya mu Burusiya byavugwaga yuko agiye hariya kugira ngo Uburusiya bumufashe mu kubona cyangwa se mu kwakwayaringa amayeri mashya y'ubutasi bushingiye ku ikoranabuhanga ariko nabo abafashe kuri misile zifite precision nini short range missiles ariko zifite precision nini izo ngizo Korea ya ruguru zifite ku neza ubona ko ahantu hose hari umwanzi wabo mu burengerazuba bw'isi abarusiya biteguye kumufasha bari kubona konfuri zizaba izigihe kirekire bari mu ntambara zitandukanye z'amasasu ndetse uburusiya kera ubundi bwarwanaga izi ntambara z'amasasu gusa butarimo z'ubukungu ubona ko iz'ubukungu buzigeze kure muri Afrika cyane cyane bwahereye ku Bufaransa ariko ukabona ko no mu bindi bice bari kubikora cyane cyane mu majyepfo ya Aziya noneho uyu munsi barimo barashaka kurema umuryango wa BRICS ushobora kuzafasha muri ubwo buryo BRICS nuko abantu badashaka kuyumva byonyine kuba ari igitekerezo cyonyine ni igitekerezo kibi n'inzozi mbi cyane kuba mu burengerazuba bw'isi uzi isoko rishobora kwangroba abasaga kimwe cya kabiri cy'isi yose BRICS buri ifite ubushobozi bwo kuba kugeza mu kwezi kwa mbere umwaka utaha izabiri irimo abaturage hafi kimwe cya kabiri cy'isi yose kandi gifite ubushobozi bwo kwaguka abo bantu bavuze ngo mu isoko ryacu ntabwo idolari rizongera kuhakandagira kandi ahantu ikintu cyose Amerika izaza kuhashaka n'abambari bayo tuzabahenda uri kumva icyo cyangwa twe tuzaba duhuriye ku ifaranga rimwe bazaba bategetswe kuvunjisha bagahaha muri iryo faranga rimwe duhuriyeho icyo gitero uracyumva urumva ubukana bw'icyo gitero mu buryo bw'ubukungu aho se ntiyari mu kiganza cy'Uburusiya nicyo bisobanuye rero wabihera muri Irani wabireba mu Bushinwa wabireba muri Korea ya ruguru wabireba muri Afrika nubwo buryo bari kugenda bakora bari kubaka ikintu kinini cyane Amerika igomba kwigana ubwenge ndetse byashoboka ikagisenya bigishoboka kuri Irani kwiyongera kugaragara iri kujya ku iri kushaka gukora agakungu n'Uburusiya kandi agakungu ka Irani n'Uburusiya kandi n'ubundi iri kumwe na Hezbollah nayo bahanganiye mu burasirazuba bwo hagati muri Isirayeli Irani yo ntabwo iri Hezbollah ntabwo ihanganye na Irani Hezbollah ihanganye na Isirayeli yego nibyo nyine ntabwo Irani nayo ubwayo iri kwirabura amakara yaka ibyo kubikora se itabikoze nibwo ubona bwo izaba safe
Irani already isanzwe ari umwanzi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Isanzwe ari umwanzi wa Israel. Mu buryo bw'ibanga ariko ni oya birazwe. Birazwe Irani n'umwanzi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bwa buryo bw'ibanga Amerika ikamaza drone z'ubutasi mu kirere amezi n'amezi bategereje ko General Qasem Soleimani akorera uruzinduko muri Iraq bakamurasirayo. Ariwe mucurabwenge w'intwaro zose za Irani uri yafatwaga nk'uruganda rw'intwaro rwa Irani yari umugabo muhanga cyane bakamwica. Babara abantu se bakeneye kubana amahoro no kutarasanyaho bakirirwa bari kurasa ku birindiro by'ingabo za Irani muri Syria kubo Irani ifasha muri Iraq. Irani n'umwanzi wa Israel n'umwanzi wa Amerika bizwi. Rero ako gakungu kayo na n'Uburusiya ni defense. Ni defense ntabwo ahubwo nibyo byiza. Uzi kuvuga ngo ujye wika Jepola kiriho. Ari ndirimbo ntibuka yavugagamo ngo rebe inyuma yanjye. Ntabwo nkiri nje nyine urantwara iki ntacyo. Biriya ni nkabyo Irani biri kubabwira iti. Reba hirya gato mfite Ubushinwa, mfite Uburusiya, murantwara iki ntacyo. Koko se ntacyo. Wayitwara iki? Ufite intwaro z'ubumara barazifite. Ufite inganda nziza z'intwaro barazifite. Noneho bo banafite abaturage basanzwe kubabwira ngo fata igisasu turagiye twese tugende n'ushaka kupfa nta kibazo. Fata igisasu twinjire mu isoko cyangwa mu ishuri. Uwo muntu uramutwara iki? Noneho afite imitwe yitwaje intwaro ahantu hose ufite inyungu. Uramugira ute? Erega nakubwiye ngo n'ibi bihugu byacu gituma babikinisha bakanabisuzugura uko byiboneye. Nta gatuza bifite mu buryo bw'igisirikare. Ubu nubona tubare nubwo ntabyifuza ari ibihugu by'abavandimwe. Nk'uko ukuntu u Rwanda rumaze igihe ruhanganye na Congo. Intambara bashuti bawe mu burengerazuba bw'isi bagakomakoma bati muramenye muramenye hatagira ikiba. Nk'ubu u Rwanda rwifitiye nk'intwaro z'ubumara. Sibyo nka 50. Rukaba rwifitiye inganda z'indege za gisirikare ibibunda bikaze n'iki. Rukaba rumaze igihe rukomakoma bikinsha se rubabwira uti sha mwaritse gufasha FDL mwaritse rukambuka. Uzi ngo Amerika hari ikindi kintu yakora ngo yazane ingabo yagira iki? Yabivuga iti noneho turadukoze ishyamba. Rwagenda rugahindura ibyo rushaka uko Abarusiya babigenza uko Abashinwa babigenza uko ibintu bimeze bagatuza. Iyo ufite biriya bintu ubufite iki ubufite imari. Ukuri ni uko rwose nta kintu babagira. Habe namba. Ive reka tugushimire. Reka ngushimire cyane byo natabakoze cyane. Reka tubashimire namwe mwarimu hari kugira ngo mudukurikire. Tunashima Imana yaduhaye ikirere cyiza. Ariko nicyo gushima danone se urabona kitabaye imboneka rimwe muri iki cyumweru. Iki cyumweru akazi katu karangiritse. Kandi kubera gukunda Natire twasinye ko tutazajya dukora ibiganiro byinshi tudakoreye muri Natire. Ariko n'uburyo izuba riri gucana urumva ricana nk'iry'imvura abakuru bo barabizi. Reka tubashimire twe kubarambira rero mwaduhaye igihe cyanyu natwe twashoboraga kubabwira aya makuru muri iki gihe gito yamufashe mugumane natwe n'ibindi biganiro birakomeza kubageraho. Mugire ibihe byiza.